cyo gihe ibintu byose bishanze cyo gihe byabaye ikibazo kujya na Bruce Modu bwe yarabamagara ambwira ati man urimo gukya ni kipe utazi cyo gihe Bruce Modu ageze ambwira ngo njye wukira nawe ngende ikinyenda we nakuraburiza ngo ngwiki yarambwiye ngo njye wukina nawe ndi ikinyenda we nakuraburiza n'iki gihugu gasibangana ati nasoni kandi melodi kikwereka ko uriya mubire nta n'umutima agira iba ibaza umuntu utubaha n'uwo nakwita bosi kuko amaje ngiye mufata nka bosi kuko yamubereye bosi muri studio yabaga mu kabuga kamusha ya amaje Bruce Melody akoropamo akora n'umuntu ukora amasuku Bruce Melody nuza amaje niwe wagize uruhare ajya kubwira ba mico ngo bamujyane muri super level yego sibyo Bruce Melody niwe wagiye nuza ndabyibuka iyo nuza itufurir ya DJ Pius na wa mujama wundi baririmbanaga bajya gukora ndimbe bitaga kai babashaka Maji the Black wenyine nuza akavuga ati reka reka njye mfite umwana nzamura niba ataririmbyemo reka reka ariko n'ubwo ntaga mwubaha ahubwo amufata nk'icyo ntazi melodi n'igitangaza pe ariko mu mutima we ntaga yitangaza mu bantu rero n'iyo kigiye kwica abantu abantu bavuga ukuri ngo bakana kabaririza hajya kumva nkumva nkayaga kavuga ibintu ngo yego ngo aririza ngo yagwishyizemo ko bamwanga atabivuga ntago bamuroza kenda gupfa akajya kwivuza itababwe buriya reka mubwize ukuri iyo kinyoni adapfa na agreement ari kuva muri country kuko kinyoni na element bari bameze gutya ba ni imana yo kwandika cyane cyane element ayikuye kuri kinyoni kinyoni yari mu bikwandika nta muhanzi muri iki gihugu atandikiye indirimbo aba bose bigira ba star nta n'umwe atafashije ariko byanjye aribo bamurangije gusa urumva urukundo ruri hehe yago rero yabivuga ngo yagaririze arabazi bro ambwira ati wowe meza script mbanze ndebe nimuhereje kumbe nawe ahita yohereza uwo bita ndi samusure amaze kohereza samusure sinzi uburyo bwabo babikozemo sibi ngiye gukora mbona ni makaca ejo bundi wayigize watanze trailer yaravuga ko agiye kuyisohora banguye mu kano bro ndavuga ati what sirimi ko ari iyanjye mba nandikiye Judithe ndamubaza se byagenze bityo nawe uti ngo rega ngo amazina ngo arasa ngo kuba ngo yakwitwa diaspora ngo njye message urazifite nanoza na voice note ze ndazifite story zajyamo hagati mu cange tangiye kubivanga kandi ngo namakaca nayo ari umuhanga ariko umuhanga wahe kuko atabaye umuhanga mu muziki umuntu avuye mu muziki aje gusesengura none ageze no mu mafilimi ubwo urumva umuntu ari umuhanga byahehe bajya bareka kutubeshya wagendana impano nyinshi makaca umuswa wabwo wa mbere ubaho azi kwandika se yaba azi kwandika yari kwandikira Just Family kaguma mu muziki cyangwa nawe akawugumamo ko atawugumye musa ariko bagiye batubabarira ahubwo birirwa baza gusesengura ibyo batazi hari ibintu bibiri bitandukanye umuntu n'ubumuntu ni ibintu bibiri bitandukanye ushobora kuba umuntu ariko udafite ubumuntu bano babiri muri showbiz ni babanza agira ubumuntu bareke kuba abantu gusa kuko ikigaragara cyo ni abantu ariko badafite ubumuntu tu Yes, reka ngire mbasuze ndeze mbifuze gukomeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye. Umunsi ku munsi mbabwira ngo dukomeze dusenge cyane kwa kuri iminsi twa turi kumo nago iba yoroshye ni iminsi ibigo bisa kugira ngo dusenge cyane ndetse twiragize Imana. Reka nsuze abantu bari mu Rwanda, nsuze abantu bari hanze y'u Rwanda, muri kugira ngo nsuze abantu bari muri diaspora nababwira ngo turakunda cyane kandi dukunda. Commentary mutugezaho umunsi ku munsi nitwa Muhire Jason, ibahita Maisha Entertainment, ni njye mukomeje kujya mubana mu biganiro tubagezaho uyu munsi. Aka kanya ndi kumwe
n'umugabo utuje cyane w'inshuti yanjye umunyamakuru umaze igihe kinini cyo nakwita ngo kitari gito muri show busy ndetse ufite byinshi yakozemo ufite shakonda yarakoze ibyiza n'ibibi nago byabura ariko n'umuntu ufite izina ndetse n'umuntu wafite benshi yagiye anafasha mu buryo umwe cyangwa ubundi uyu munsi yaje kugira ngo tuganire Braka uraho neza Shanarenda bigenda bira abantu bakuzi wandika ashase kwandika se shara ya matiku arenge dagata matiku reka menya hunze umeze neza shameze neza kabisa manzu uko twaherukanaga muri nkazabiri gutyo na 10 yadero karyahera na 7 cyo gukora ku muryango nawe ya 17 yego Mwana kuri Touch Rwanda. Wawo navuye ku muryango nitanza kuri Touch. Ariko wowe wari warahavuye. Waje kuri Touch nge nkora na Urban Boys kwa hamba. Yego. Ubwo Touch nayivuyeho. Touch nayivuyeho. Kadebera. Touch se basayi biracuru munane ngira ngo sibwo ndumva nabwo Touch nayivuyeho njya ku muryango. Mva ku muryango oya wabanje umuryango ni wakoreye imbere kuko nge ndibuka ko nakoraga mitacu wakora ku muryango na Jean-Vier Romeo kandi nawe uvuye gutyo za 2017 urugendo rwe rwari rwifashe gute muri iyo myaka yose cyane cyane kuri mu bantu bajyaga bandika n'inkuru ugasanga abitwa ba Young Grace bose bagute hejuru ngo wanditse inkuru zitari nziza byari meze bite Runo rugendo rwa showbiz ni rwa rugendo rwari toroshye ntabwo rwari rworoshye pe rwa rugendo baba bano bantu twita nk'abastari bacu cyangwa se babahanzi bacu ka tubyite muri ubwo buryo ni wa muntu ushaka kumuvuga ibyiza gusa so urumva ko rero iyo navugaga ngo ngiye kwataka Young Grace cyangwa se natatse abo ba social muri twaje tujyana ibibazo cyangwa se natatse aba ba Christopher nka uyu mwatatse ugatahita avuga ati eh tukunde we ntabwo ushaka kuza muri kagakundi kanjye kuko bano babiri bafite ukuntu bajya bo ubwabo n'abanyahanzi n'abanyamakuru bagenda bakora udukundi twabo rero mutwe dukundi iyo turimo nyine ukamwataka ahita avuga bati tuwa muntu burya ntabwo nari nzi ko arimo kurundwanya ariko icyiza cyo ni uko burya uzareba mu itangazamakuru nk'itangazamakuru dukora yaba kwandika yaba kuvuga kuri TV yaba radio ni ibinyamakuru biba biri official ni bya bintu utashobora kuvuga ngo ndakora inkuru y'igihuha iraho ngaho gusa ya nkuru ni ikintu ukora inkuru ufite bya bimenyetso nuko wenda nkawe wakoze itangazamakuru rye murabizi ko hari ibimenyetso umunyamakuru yifashisha yandika inkuru bigira nka ndumva bigira nko muri bitanu udafite ama wenda ufite amajwi ufite izo nyandiko ufite ubutumwa bugufi ufite iyo foto ufite ayo mashusho nibyo ni bimenyetso mwe shobora kwifashisha kugira ngo ukore ya nkuru yuzuye yego so rero cyo rero iyo nakoraga iyo nkuru n'impamvu biromantaga ariko bikarangira n'ubundi bitagiye muri bwa buryo yegeze mikoro itagiye muri bwa buryo bwa tuvuge bw'inkiko cyangwa se ngo bigere kure nuko babaga bazi ko izo nkuru zifite proof yego kuko biri ikintu cyose nagishyiragamo niba ari message wanditanye n'umuntu nkazifata za message nkazishyiramo so niyo mpamvu rero nyine byaravugwaga yego bakavuga watwatatse bikanavuga ku maradyo ariko n'ubundi still bagasanga bya bimenyetso none ndabifite yego mu nkuru ubwawe wigeze gukora niba nk'inkuru nk'eshanu zimwe zatigishije wenda navuga ngo zatigire show bizu kavuga ati zinkuru nange ubwanje zizigiye kumitara nizihe ndakeka ari inkuru ntigeze gukora ku rukundo rwa Young Grace na Njuga ya ni inkuru ya yavuzwe cyane cyane mu bitangazamakuru cyo gihe ngo baranaguteye hariya kuri Touch baranantiye ubwo banangira no kundega muri RMC akarengezeho ndavuga ati se ku bimenyetso byose birimo burya ikizi iyo ufite ikimenyetso bukerekana ntago ari nk'ikintu cyo kuvuga ngo nk'ibyo bibi iki gihe basigaye batwika ibintu ukugasanga ngo kanaka aravuze ariko nta kimenyetso gifatika wakwerekana so icyo gihe ikintu cyamfashaga nuko icyo gihe nasangaga bya bimenyetso mbifite iyindi nkuru nakoze ni ya Soshomura awe akundana na Gihozo sinzi niba umukobwa witwa Gihozo Pacifique wigeze kuza mu muziki icyo gihe Sosho amubeshya ngo aramufasha kandi ahubwo arimo kumufasha mu buryo bwo kugira ngo bajye biryamanira icyo gihe nabwiye nkuru narayikoze kuko nayo ifite ibimenyetso byose bifatika na message agenda yohereza Gihozo iyindi nkuru nakoze nya Christopher mu gihe cya Gumaguma ndabyibuka icyo gihe twari kujya mu karere ka Ngoma niyo Gumaguma ari kubera
cyo gihe umuntu aramamagana kwa kuri tachi aramagara ambwira ati kwa Rusko Christopher habraga nk'iminsi ibiri ngo gumagumibe ambwira ati Rusko Christopher yagiye ingoma gushaka abafana yego ambwira ati se urishowa neza ati ndavuga ati menyera ikigo agiyemo cy'amashuri imitemeye ikigo yagiye mu mitentega byihuse ngingoma nyine mfata video arimo kuguhereza abanyeshuri ababwira ati muzantore muri kikuri assembly nyaye icyo gihe n'ikintu cyanatunguriye abantu icyo gihe nagiye nambaye uniforme yaho nageze mu kigo ndende mpita mpiga uniforme mu kigo nambaye uniforme nanjye njya kuri assembly nk'abandi Christopher akoresha assembly bavuga ati muzantore atanga amadarapa atanga amabandorore atanga ibiki byose uraho nambaye uniforme kasa icyo kigo n'abandi ugaragara nk'umunyeshuri kabisa Niyo ari umunyeshuri icyo gihe naje kuvayo no ndagutangaza inkuru mbere yuko iki mbere yuko gumaguma road show iba no icyo gihe ndabyuka twagiye muri road show y'ingoma Christopher uko arabatwika icyo gihe road show narwizi bajyana iyo yagiye stage tugira ngo ni nk'inzuki bamenye mu bantu tubonana bose barasaze tubavuga bati ibintu biki bibaye kandi icyo gihe banakontaga kuri audience kuri audience cyane ubundi niyo yakontaga aho icyo gihe kuko nafite ibanga ryenda gato okay Rekamure kino n'icyo giye tuve muri road show mu giye binyamakuru nyarwanda urumva bye byanditse igihe byanditse ko Christopher ari mu hanzi wigaragaje cyane giye mitima mutsora ahubwo inkora kugira nsore bya road show njye nisora ya muri ibimenyetso byanjye icyo giye Christopher na bya danja amamagara yaratuye hano kurya nyuma uzamukamo haruguru hari hafi ya Sale City niho yaratuye icyo giye amamagara iwe ngo tuganire arambwira ati mani wamemukiye dore road show ari kumesha igikombe uburanda tishe bite ako ndambwira mane na kazi kanje ngende mu kazi nawe wari ufite akawa kazi kawe no kuririmba ndajya kazi kawe no gutangaza amakuru natangaje ibintu yewe nari nzi ko mfite proof kandi ntabwo nabeshye ntabwo nabeshye kuko amafoto narayagaragaje n'ibiki byose n'amasawundi yawe byose byari bihari ndagira rero ntabwo nigeze mbeshya ambwira ati ariko mane tibasi ubutaha ujye ubanza umbaze abahanzi bafite ako kantu niba ugiye kuvuga ikintu kibi banza umbaze ndakubaza nkande wowe ndakubaza hari icyo ushinzwe kugira ngo nsore inkuru yego ahubwo baba bagira ngo muri bwa buryo bwo kuzavuga ngo yanyatse amafaranga ndayamwima so ubwo hari inkuru nyine nk'izo nagiye nkora zigatrendinga gusa nge kintu nakundaga nuko nakoraga inkuru ndi making sure ko mfite proof yayo uvuga ngo anytime byabyo ari ikibazo ngibi bimenyetso bifatika byandengera yego iyo ni inkuru ya gatatu giya kane yo iya kane rero ya kane byaje kuba ku muhanzi cyo gihe ndabyibuka ni Bruce Melody Bruce Melody na muri iminsi na utoroshye Bruce Melody rero muri na wa mugore ngo cyo gihe ndabyibuka ko iyo nkuru namukozeho yarafite bra Bruce Melody be bazi ko yabyanye n'uwa mukobwa n'umukobwa yigeze kuvugwa cyane babyaranye uramwibuka yego ariko noneho ibyo wakavugwa cyane batazi ko hari n'undi wundi hari undi mukobwa yita Fiona nubwo atuye i Kanombe wa undi n'uwavuzwe n'uwavuzwe mu bitangazamakuru cya hari undi wari utaravuzweho uhari na w'uyu munsi yaratuye ku gisozi aza kwimuka atura i Kanombe none icyo gihe n'umwana yabaga kwa Bruce Melody uwo mukobwa uriya yitwaga umwana we Gasaro n'uwavuzwe mu bitangazamakuru ngo n'uwavuzwe niwe benshi bamenye icyo gihe wakoranaga nuza na Imikinege kuri Tashi niwe wasohoye iyo nkuru nabwo biba ikibazo bya danjura byibuka ko byabyaye beef ariko icyo gihe ndibuka ko njyewe njya kugira nafashe proof z'uwo mukobwa tuhanaganira ndamubwira ati se kubona nka Bruce Melody agufasha iki bivuga ngo n'uyu munsi izo proof uracyazibitse ngenda cyabibitse byose noneho njye inkuru yose nakoze n'ibimenyetso byayo nta kimenyetso njya mbura kuko njye mfite archive yanjye ngenda nkabikamo ibintu byanjye nubwo hashize imyaka vene mba nzi ko ibintu byanjye bikiri aho bibitse yego nagiye rero icyo gihe natangaje iyo nkuru ntangaza nimenyeka n'ibimenyetso byerekana ko babyaranye aba message Bruce Melody yandika cyangwa umukobwa amubwira ko ngo niyihangane ngo azamufashe ngo nazamuteza abantu n'ibiki nerekana amafoto bari kumwe cyo gihe Bruce Melody yanamusuye bari kumwe n'umwana n'uwo mukobwa bafitanye cyo gihe ibintu byose bishyanze icyo gihe byabaye ikibazo kujyana na Bruce Melody ubwo yarabamagara ambwira ati man urimo gucya n'ikipe utazi cyo gihe Bruce Melody ageze ambwira ngo njyewe ukina nawe ngendeye ikinyendaro we nakuraburiza ngo ngwiki yarambwiye ngo njyewe ukina nawe ndi ikinyendaro we nakuraburiza n'iki gihugu gasibangana
ati ntasun ndamubwira ati bro nge ntaki ntago narengereye nta kibi nakoze njyewe ibyo nagaragaje reba mu nkuru nusanga inkuru yanjye nta gihamye ifite uvuge ko ndetse wemere kujya kundega usibye ko wenda iki gihe muri iki gihe haje wenda bino bintu bita ngo ni ugutwika usanga wenda kuri ayo ma YouTube wenda bizaho cyane umuntu ngo yatwitse aho nko kuri ibi binyamakuru biri official ntago wajya ku kinyamakuru cyandika ngo utangaze ngo udafite ikihamye ntago bishoboka kuko aba hari amategeko hari izo nzego zibishinzwe bashobora kugurega n'igitangazamakuru kakegame mu rwego rushinzwe itangazamakuru RMS tugibuka ukumva bizize yego bro nge ntakosa wandenganya nakoze ibyari bikwiye ahubwo niba wumva ibyo nakoze bidakwiriye zana version yawe unyereke n'inkuru zawe zinyomoza ibyo natangaje njye ubwanjye nyomoza iyo nkuru bitewe nibyo na proof zawe mbona zifatika ariko njye wiza kumbwira ngo ngurangangura suzantwara iki kigihugu turimo n'icy'umutekano bro ntabwo waza ngo mbwire ngo ngure iki nyenda rwamaze ntabwo ntabwo uzi abavutse bose uko bavutse hari benshi bavutse batazi n'ababyaye ndabwira rero ntukaza ibyo ngibyo wiza kunkanga zana proof zana ndanyomoza ya nkuru nanditse ngo yamani ngo twakumvikana ugasusa ibinkuru njye sinjya nsi ibinkuru nanditse nzi ko inkuru yanjye ifite proof cyangwa nafunga n'umutwe na boss nkabona nawe byanze kabisa njye na boss twarabipfaga no mu kintu ko nabyibuka ko nicyo gihe njya kuri na bra Philip twaricaranye Peter arambwira ati man ndashaka ko uza kuri the choice kuri website yaho ukagure kuri ramiriro yego buriya ari ikintu cya mbere buriya mu Rwanda banyubahiraga cyane mu bintu by'amatitre muri titre z'inkuru ubwo arakona ko kubitaga titre ari abakobwa ati iyi nkuru nawe ni bwoko ki arambwira ati ndashaka ko uza ukarekura ya miriro ngiye buriya njya principe ngenderaho iyo ngiye gufata akazi nabwira bro niba ushaka kumpa akazi koko iza twakorana ariko njye singira limiti sinzajya gukora inkuru ngo mbwire ngo kanaka n'inshuti yanjye ngo ntumurekureho umuriro niba afite proof zanjye nubwo mwaba ari inshuti yawe magara musangira ndeka nkuru ibyanjye kuko nta kazi kanjye nshinzwe noneho we nusanga bwo namurenganyije nawe aze azambwira ati ibi bintu wakoze nta gihamya wari ubifitiye na Philip arambwira ngo okay ngo ntari ibi ngo twareba noneho icyo gikiro cyambabaje maje gutaha nambwiye ngo none kanahe ngo tuzamvikane ejo tube twatangira gukora bro ngeze mu rugo ziko nahise mbwira ngeze mu rugo mutarumvikana ngeze twe twamaze kumvikana byose none icyo gihe anambwiye ati ndaza kugweza udufaranga dushye twavanse none ube watangira gukora ndambwiye ati sawa icyo gihe ndabyibuka yabanje kunyoza ibihumbi icumi arambwira ngo gura interinete andi mafaranga ngo turaza gupanga yego ndapowa ndamubwira ati sava nta kibazo ndamubwira ati noneho wowe mpereza akawunti kugira ngo njye nkora inkuru aje arambwira ngo reka mbwire ngo peacemaker uriya punditi ubwo yari avuye ku isango nawe yakoranaga na Philipita yego ngo reka mbwire ngo peacemaker ngo bagushakire akawunti ndangije nyuma nongeye kuyimusaba arongera nyuma ahubwo niwe wanyihamagariye yaranyihamagariye Philipita arambwira ngo bro ngo nyine ngo naje kureba rero ngo mani ngo nsanga hari ukuntu ujya urekura imiriro ngo wagira ngo azasiduka ngo watumenye inda ngo ukavuga ngo natwe ngo n'aba bantu bacu uzi ngo b'indani ngo abangaba mu gikari ngo none ngo wenge ujye wandika inkuru ngo uzereze ngo peacemaker uriya punditi ngo none ngo nka chief editor ngo aba ari we uzapruvinga ndabwira bro uwo pundi tumbwira amaze imyaka ingahe mu itangazamakuru amaze imyaka ingahe yandika mfashe imyaka itanu maze nandika wogiye kunkangisha umutama n'amezi abiri mani ngo naze ambere chief editor nkande se uriya siyandusha kudevelopa inkuru ntiyandusha kwandika inkuru nta kintu yandusha mu gukora inkuru nabo baracyakora ni gute uriya muntu uza kumwira ngo naze ambere chief editor koko ngo yango mari ngo mujye mwubahana ngo ubwo niba utabishaka ngo urese ngo ukore chief editor ngo nabigenza ngo ndamubwira ati sawa ubwo ntagakundi kanyu mugumane njye ntabwo byakunda pe bamutandukanye gutyo nanone ngo bajya mbwira ngo nurisubiraho ya sinjya nisubira njyewe
igiye navuze banavuze naragiye nta kibazo ubwo urugendo rwawe rurakomeje uvuye sa urugendo rwakomeje bw'icyo gendo ndabyuka ko nyiva kuri touch nagize gutya njya kwikorana na hambo umugabo munyamahoro sha match respect uramugabo no munyamahoro bro tiyetre kano bahanzi rw'abikina ngo aya gafite bravas muri shitingi sha tiyetre kano bire bikina hari abahanzi urebe kavuga ati kabisa urabimerita hambo no munyamahoro twarakoranye kuri Inside Rwanda rafite cyama kubita ga Inside Rwanda sha dukorana neza dukorana neza ko ndakeka twatandukanye agiye muri America mwambwiye ati ro bro ntago bino bintu wabyifasha kandi nange yabona ndi mu bintu byinshi reka tube dusubitse tuzarije tuzasubukura anytime ya icyo gihe uko nahise mva kuri Inside icyo gihe ndabyibuka mpita nsubira kuri Yego Beko n'ubundi Yego Bine nabanje kuyikoraho yego ubwo ibyama website urumva ko warusa nkaho nabugiye guhita ubihagarika nyuma naje kumva ko wakomeje mu bintu bya YouTube izo zitangiye kujya zizamuka yo icyo gihe rero namaje kubibona urabizi ko umuntu agendana nyine wambwira ngo agendana n'ibigezweho yego narebye icyo gihe nsanga YouTube nizo ziri gucuruza ndavuga ati why not nashobora kujya kuri YouTube ntangiye ibintu by'ibiganiro nkabona buriya abanyarwanda rukuntu rero basigaye bafata YouTube bafata YouTube nk'ahantu ho gutwikira ntibafata nk'ahantu habaho inkuru ya nyayo ntabwo buriya nta muntu wakura inkuru kuri YouTube ngo yumve ko iyo nkuru ifite umwimerere rero njye ndareba nkasanga ibyo bintu nari nsanzwe banzi ko inkuru ntanze iba iri full package yuzuye nkumva uburyo bazamfata nkaho ngiye gutanga ibintu by'ibihuha nanjye byane by'agatwiko ndavuga no yego sinshobora icyo gihe nahise mfata YouTube ibintu by'ibiganiro mbivamo ndavuga ati n'ubundi nzi kwandika nandika amafilimi n'ubundi si ubwa mbere n'abanyanditse ndadirectinga ndavuga nshobora kwiyakuza nyandikira filimi nkazishyira kuri YouTube channel yanjye sava nkikora movie bisanzwe icyo gihe njya muri filimi biranamira biranamira kabisa nkabona ko birimo gutumba ariko wakoze izihe filime nakoranye n'umugabo witaga Skitu yego twakoranye n'uwo witaga Skitu dukora filime witaga Mama Ninde dukora iyo bita icyaha cye zari filime zabaga zirimo nabo ba Samusubi twakoreshaga basitari cyane kuko umugabo ni umukire afite amafaranga ndamuzi Skitu ni umukire kabisa ni umukire so ariko nyuma nanone numva sinyuzwe sizi ukuntu ngiye nitereye mba numva nyine nshaka gukora ry'atangazamakuru ririyo apana ino bintu byo ku bibona by'ama YouTube oya nibyo kuza gutwika oya simbikunda njyewe nkunda cya kintu nyine nkora nkumva ko gifite umwimerere wacyo still rero n'umundi nahise mva mu bya YouTube ibaze ko na YouTube channel yanjye nayigurishe ntabuze igishoro ntabuze n'ikintu nayishyiraho tuteza sha mpita nyigurisha mpita n'umundi nsubira kuri Yego Bi ya nahise nsubira kuri Yego Bi kwandika ko numvaga nshaka ko njyewe nyine niyo ndi kugenda mba numva ko impano yanjye ni ukwandika tu mba numva kwandika ari nabyo bintu nshaka nkavuga ati rero why not nakomeza kwiyandikiraho kugira ngo ngira gutya nza kumva inkuru zitandukanye ngo barakati ngo sizi uko byagenze ngo iki ngo yarafunzwe abandi ngo sizi ngo yagiye Uganda byakugendekeye gute nyuma yaho yuko umaze kugushima iby'amacano byaje kugenda bite nyuma rero nyuma ndabyibuka icyo gihe noze yarimo kuva mu bintu bya by'ibitangazamakuru nyakwigendera Vidi Frank yego Vidi Frank aranyegera arambwira dukorane kuri Rwanda Paparazzi turakorana abizi ne byanze byo muri show bizi nawe aregiye kwari mu boss agashaka meze kaza tutashaka no kukureba ubu bose yishimiye uri kumukorera ariko iyo bigeze mu gihe cyo guhembwa by'ibibazo nabyo bwana n'ibibazo ono sasa mara amezi atatu nahembwa ndavuga ati wapi no tugiye gutandukana mu gihe mubwiye ngo meza amafaranga watereka reka ntabwo wemereza ibikoresho byanjye naguhaye ndavuga ati karabaye ntushaka kumeza amafaranga ngo weze ibikoresho ndavuga ati wapi rero nutameza amafaranga nagiye ibyo bikoresho simbibona so icyo gihe ko yaragiye ko ngiye kubona mbona azanye na polisi ya idono ukuntu yabigenje buriya sinzi ukuntu abantu bafite ukuntu badiringa wenda bitabanjije kuvuga ngo bagutumize ugasanga baje kwitwara kandi uzi ko hari n'icyaha cya danje wakoze mbona baraje so barangiye ariko namaze nk'icyumweru ndumva so nyuma rero ubwo nyimara gufungurwa famiye nyine kuko famiye yanjye nyine ko n'ubundi nize Uganda bahita bambwira ati rero urabizi ibintu birimo gutuma uraruka
subira kwiga toka tiva muri bino bintu bugiye so bitwete ngo makombatsiye Uganda ndongera mbanza kujya kwiga uyu munsi rero byifashe gute wasa nkaho wagarutse mu maraso mashyashya uyu munsi wasa nkaho ibintu byenda byo kwandika nabyo wabaye wenda ubiretse uyu munsi ugiye mu kinone muri iminsi rero burya hari ikintu bavuga ngo nurumva ko nasoje ibintu byo kwiga ndavuga reka maze ndebe bya bintu nakoraga ese ubundi bigeze ku step ntibyansize hari igihe bavuga ngo ugiye kwiyadabuta muri showbiz ugasanga haragusize ugasanga aho ya showbiz ya 2018 uzi nta bigihuri abandi bageze mu yindi irenze yego ariko ikintu cyambabaje ubwo naje gusansa ngasubiye inyuma kubera iki kubera ko kiragiye twakoraga za 2018-19 umuntu yirataga ibikorwa yirataga ibintu bigaragara ihangana ryari riri mu bikorwa kurusha uko riba mu magambo nk'ubu ngubu kumva njye biranano ngo kumva nk'abahanzi babiri bakomeye kumva ngo arimo guhangana ku magambo amagambo nabikorwa mwashyize ibikorwa hanze noneho bikavuga ba bafana banyu bakaba ba judge bo bakajajinga ibyo mwakoze aho gasanga abahanzi abantu babiri ukumva abanyamakuru babandi bagasenya umugozi umwe ngo boba bafate ya showbiz bayigeze ku gasongero ugasanga ahubwo nibo barimo kwirirwa bashwana bagira iki iki kintu nza gusana no cyaje kuba gusa nk'icinci intege bya cyane noneho kuba njye bone kirana nakuze nze ko abagore aribo barogana no kuri pe naye nze ko abagore aribo baroga ba cyane nze kundi nubwo n'abagore numvaga ko abakecuru tu abantu bakuze hako byaje kunungwa nubwo muri iyi show bizaho abagabo basigaye barogana gasanga sho ngo kanaka yanze kanaka ngo reka unono ugasanga aramuroze sibyo ibi bintu rero aje gasanga isho bizi yabaye umwanda blo yabaye umwanda iyo ugirangije kureba uyu munsi uko show bizi yubakitse muri iyi myaka turi mu mwaka wenda ni imyaka wenda itandatu ishize mugiye wenda barakoraga cyangwa se mugiye ari muri muvama neza urimo neza urabona imeze bite iri gutera imbere iri gusubira inyuma bimeze bite okay reka tugendeye ku ngero zifatika sibyo tujye twibuka nk'umwitangazamakuru tujye mu itangazamakuru tujye mu muziki kuko ibyo bice bibiri nibyo bigize iyi show biz buriya nubwo tuvuga ngo sinema ni akantu kaza kiyadabutamo ariko si ikintu kiri big muri show biz yego buriya show biz yacu igizwe n'iryo tangazamakuru n'abahanzi ukuntu tuze turebe nk'umwitangazamakuru tuvuga tube iyo myaka yo hambere tubane turebe wenda tuzi abo ba Sifa Gisabo nibo bibuka Sifa Gisabo akoraga kuri Voice of Africa akoraga ikiganiro bitaga Request Line Show yakoranaga na Bagabo Adolphe Kamisha tukareba ba David bakiri cyatumye David Bayingana ava muri show business na Yamatiko David Bayingana yayaka ruswa David Bayingana ntashaka gufasha abazamuka David Bayingana byageze kuri cyane byageze iki noneho yumva ko bimurenze cyo genda byuka ko yakoraga ikiganiro bita Star Forum kuri Voice of Africa cyo giye rwose arareba aravuga ati oya reka nigiye muri sport n'ubundi nayo ndayizi ni show busy yabo nyireke ntabwo yigize numva ihangana hagati ya David Bayingana na Barisud ntabwo yigize bahangana yego ntabwo bigize bajyaho ngo bajye gutukana ku mbuga wenda sinzi niba ari kwicyo geza zikiri nkeye ariko yarimo no kubahana still ubaha icyo kana mugenzi wakora nawe yubaha icyo ukora ntabwo harimo ibyo bintu byo gushaka kumenyerana none bikagera naho umunyamakuru afata mugenzi we akinjira muri vie privée buriya iyo umuntu burya uzatuka umuntu ariko iyo utangiye kwinjira mu buzima bwe bwite ugashaka kumenya uko arara uko abayeho uko agira iki icyo kintu bakita kurengera hari igihe umuntu arengera rero mba mbona ko itangazamakuru na showbiz yo muri iki gihugu muri iki gihe ishingiye mu kurengera no mu binyoma no kwishimira ibyo bitaragerwaho mu gihe turabona nk'aba bahanzi bacu mu Rwanda kumva ngo umuhanzi nakoze igitaramo sibyo tuma kwibona abenshi bajya i Burayi kanaka yakoze igitaramo muri Canada kanaka yakoze igitaramo mu Bubiligi yakoze sibyo ibitaramo bya buri kanya atari turebe ngo ibyo bitaramo bitegurwa gute baratumirwa biri official wowe basi wigeze ubikorera ubusazi usanga batumirwa hariya se
kubona ngena byumvise cyangwa se mu buryo babamo makuru bambwira ko ari nka kwa kuri mu haba hari nk'umu hosta hari yabari nk'umu hosta n'afite nka kabari nk'uko wenda bavuga wenda ka cyeka tuvuge wenda nk'uko kwa banke bare nk'urugero yego ubona wenda akavuga ati rongewe mfite ubushobozi wenda niba ndi Kigali ushobora kuba namushakira visa namushakira amafaranga y'indege icyo kintu none cyo kintu cyakoze no turebaho abahanzi bacu bashingiye ku kintu bita ikinyoma we araza akavuga batoke kubera ko kana akavuye burayi kai nawe yateguye basiga byita ngo gutegura we araza agahamagara ka nka mugenzi we cyangwa se umuntu baziranye uri nko muri Canada akavuga ati ko blo ngo nta place wambonera mu buryo twaganiza gatara mukuntu bikaba show niyo navanamo nanga ngiye wenda nubwo bashaka amafaranga oa mu Rwanda tumwe ko yarenze igihugu gusa yakoresha hanze kwitwa ibi bakabeshya ko ngo batumiwe yatumiwe niyo mpamvu gitujye tumva amashongo yabaye ngo ariko ngo abantu bagiyemo ngo nimbarwa ngasanga harimo nk'abantu nashoherutse ko na Bruce Melody yakoze ubushize ugasanga stage ni mukabari kameze nko kwa bonke gusa nakabari gasanzwe manika ngo kayo ni burayi umuntu akaza agaciro igikuba agashyafishe akakirwa agira kandi none kimbabaza mutoye twamugana ngo namwe baririmba abo bahanzi bigera gutya kumva ngo mu Rwanda sinarimba mu kabari kaka yakurimba mutwaho ngaho yemeye indege banitegera bro ibaza nakubeshya ngo n'abategera baritegera kugira ngo byo ine twi akavuga ati bakavuga ngo bajye kurimba Dubai ufite izi ndimbo zingahe zakujyana Dubai ni ndukuzi mu buryo yagutumiza nko muhanzi ahantu byo bigiye kuba twabonye ejo bundi mu gitaramo giheruka cya bakitaga One Love cyatumyeho baruga Fik America cyari kirimo ba Inos B nuza nawe yari kukiririmbamo Bruce Melody yego na yari kujyana DJ Marino na ba Kofi arya ndumva simukana abandi bahanze ko ndumva ngo baruga bibarimo yego ntago uzi ko byarangiye tumije ku foto nyuma ngo Bruce Melody yakuye mu bahanzi bari kuririmba mu gitaramo kuki yakuyemo kuki atari Inos B wavuyemo cyangwa Fik America vimo tukumva ngo Bruce Melody abahanzi bo mu Rwanda bareke kwibeshya ibyo badafite bareke kwitaka imiringa ahubwo bo ibikorwa n'ibibarange bro nge birambabaza kumva ngo nka Bruce Melody Melody mane Melody turamuzi twese turamuzi pe kandi Melody kikwereka ko uriya mubire nta n'umutima agira ibaza umuntu utubaha n'uwo nakwita bosi kuko amaje nge mufata nka bosi kuko yamubereye bosi muri studio yabaga mu kabuga kamusha ya maji Bruce Melody akora pamu akora umuntu ukora amasuku Bruce Melody nuza amaji niwe wagize uruhare ajya kubwira ba mico ngo bamujyane muri super level yego sibyo Bruce Melody niwe wagiye nuza ndabyibuka iyo nuza i24 ya DJ Pius na wa mujama wundi baririmbanaga bajya gukora indimbo bitaga kai babashaka amaji de black wenyine nuza akavuga ati reka reka njye mfite umwana nzamura niba ataririmbyemo reka ariko nubwo ntaga mwubaha ahubwo amufata nk'icyo ntazi nk'icyo ntazi bro ni ukuvuga ngo njye naje gusansanga uyu muziki mbere na mbere tubane twubahane sibyo niba ntabwo numva The Ben yubahutse Tom Close ntabwo ndumva The Ben yubahutse Kavuyo cyangwa se yubahutse abo ba wenda ba Miss Chanel bo muri generasiyo ze za kera cyangwa ba Rafiki cyangwa ba Kitoko ntabwo The Ben arakora ibyo bintu ariko we Bruce Melody w'ejo bundi ari kubakwa The Ben w'ejo bundi gatanya kwita igitangaza uri igitangaza mu mutima wawe ariko ntagitangaza mu bantu ibyo byajya byibuka Melody ni igitangaza pe ariko mu mutima we ntago yitangaza mu bantu ibyo bintu byo kwigira igitangaza ku mutima we rero yiza kubifata ngo biprove no mu bantu kuba uri hard work yego nyine turabyumva ko hari igihe umuhanzi agira hard working ugakora cyane bikagaragara pe kuko on top biragaragara ariko ntago wishaka gufata iyo hard working yawe ngo uze uhita ufata ko abakoze mbere bose bakoze zero bakoze zero bro ntago ntekereza ko ba Tom Close na ba Rafiki baza ngo bavuge ngo
masamba seseka irebwa bakambariza ba baminani rwema ba ayura waririmbaga ari no hayo nundi muri kiza guhitinga wagugiza ngutumba tunga ingabe victoire ubwo mwarimbaga ubwo gukunda n'izindi eh uriya ninuza baga ingabe victoire uriya ninuza ni city jarase oh ya bamwitaga victoire nawe warimbaga ubwo gukunda n'ndya ngo aza wumvishije ko ya fondation nta kintu yari imaze utangiye gufata debe man sindumva sinzi wenda uzana bindusha sindumva debe nano yasubije Bruce Melody sha niyo ni isagayo hinegeze kumusubizaho nimwe ngo yigeze gukushaka gukora collabo bagasanga ngo ndari gukina PlayStation ubone unde ngo yakumva ngindirimo ngo yagiye kugira ngo amushyiremo nuza vasi ngo kumva harimo ibishegwa akavuga ati ndirimo nago nayiririmba aho tubyishye kuri nange ndumuririmbye ari giye ndimba ya Bruce Melody ntayiririmbamo aho tubyishye kuri mbwira ngire ndimba ya Bruce Melody nibura umbwire eshatu uvuga ngo izi zirubaka wazishyira wazishyira hantu ukavuga ati izi ni ndirimbo zakuba ku munyarwanda ngize ukuri niyo yasoheje ubu nitwa Soweto nayo si ndabona nayo nazi uko bimeze nayo nayo rega nta kiza cyadaye kirimo nta kintu kiza kirimo rwose tujye turega kubeshya abanyarwanda ngo nuko ngwifite video ngurimo amafaranga amafaranga ariko tubona abantu bakomeye Bruce Melody aririmbye neza agifite bari abana babiri yarafite Kinisoro na John cyo giye yarabafite wumva ko indirimbo ze zifite lyrics nubwo byari bishego ariko nimo kumva ko lyrics ariko nashimishemo ariko no ubu ngubu Bruce Melody urashaka lyrics mu ndirimbo ukayibura pe washaka ikintu aririmbye mu kavuga ati nk'uyu muhanzi aririmbye ibiki ese ubwo uko tuvugisha ukuri debere kujya kumuha niko kumbwira ngo no rese ngo yababaye kuko ngo Shiba yamwimye collabo Begamani gutaye collabo abanze kureba si umuntu ni ma collabo ngiye yaramva nayirangizaye ngiye ngo yo collabo si bugicirizina numva byari bishoboka aho yabaze kwima umuntu uzasaba uwo munsi ni ayimuha reka reka ntago yayimuha nyina nibyaye ndivuga ngo bihe bihe ibindi sibyo ndayendo kasha aho wavuye hari igihe nyine wari mu manso uyu munsi yaragafashe yaragafashe ameze ukundi kunameze neza ariko rero nicyo kintu nakubwiraga just tureke kubakira ku muziki w'ibinyoma itangazamakuru bareke gusubiranamo bro ngenda hamya ko muri itangazamakuru ngenda ndo umuntu abenshi muri show bizi baje mbareba ari Filipita waje nkureba kuko waje nsanga mu itangazamakuru sinari gusanze Filipita ari nsanze nayireneye inkoma mashyiye nabo birirwana afiye mu cyangwe bro babe bafite bagira n'ubugome ubundi bro uzatinye kara ubundi hari abantu batatu nshaka kuzakubwira inseko zabo kazi yibwira wumva ibyo nyarwanda avuze ngo nyamusekana imbere kazi yego hari abire muri iki gihugu bafite inseko bita nyamusekana imbere ubwo ni nde nande uzabanze wumva agaseko kayirena karihariye uzabitseko ya Bruce Melody irihariye uzafata inseko ya Filipita aba bana bafite inseko zihariye ukaza ukajya no ku nseko z'abaroki bari nabo bafite inseko zihariye ubundi hari inseko umuntu agusa cyo kumva ko ari kugukwena wowe mwana akoranye we ndabizi igihe kirekire ariko nawe naje gusanga nta kizima ke bro reka nkubwize ukuri bano bantu babereyeho mu bintu byo gutwika gusa ko nta kintu yarasagaye na papa cyangwa arayibonye kandi uri umwe mu bantu nzi neza kuba bazi kuva kera ndanayizi cyane yaramubeshyeye rero mayo kuno bari ababire bateye bari niyo mpamvu utazabona junior atajya muri kaga kundi kabo ntago junior yakajyamo ko kundi kabo nakaba savimbi nakaba roki nakaba kadafi nabaka jamari mikrojeni abo babire nyine yigize ukuntu bari bara niba babire nibyo papa cyangwa akubwiye ngo ntago ngiye nagiye ndamuka twibuka tinjiza twafashe imodoka twagiye mu kabari twanyweye twazanye indaya twinjoye inze twakoze aho zipari twagize iki ariko wajya gusaba ugasanga financial n'iki cyinjiye nacyo bayanywera yaho twiriwe twifotoza gusa cyoza ikizango baniguriye kamera birirwa barya amafotoshoot bakirwa ku ma Instagram bapostinga ngo bategereje ko azajya amafaranga ba diaspora bro urumva icyo kintu ese ko ufite vision ubwo buyobe wabugenderamo
nge nirirwe mpostinga kuri Instagram foto meza kandi nzi neza ko nta kintu ndi kwinjiza kumufuka ngo kugira ngo bakunde bambone babone ko ndi bogare ba diaspora bamena amafaranga bo bazaturuka hebo man niyo mpamvu papa cyangwa yavuye muri abintu yabonaga nta kintu bizamugezaho bra papa cyangwa yabyo kuva kera nye mpamvu wo bitarafatika boy yafashe kava muri makuru yawo kavuga atoya sinze makuru cyo namenye ngo sigaye yagiye ngo yagiye hanze yagiye mu bihugu byo byabara bose sinzi ni cyari cyari kwagiye hanze ndabiswa ari Qatar ariko niyo makuru nta cyari hanze ari yagiye hanze ibyiduka bye cyangwa se ngo byahiye byo hari cyo bizi byande bya papa cyangwa aya shabyiduka bye simbizi ngo barari henengeje ngo barari ngova barari cyangwa rirashira kabisa iduka rya se shano babire mana ni je bababeshye nde nako njye nizera ibintu njye iki papa cyangwa abantu benshi mu muzi ngo ngo yambika abantu kuva na cyane byo yakoraga kuva na kera yakora basikayitu n'abantu yambika abantu buri ya papa cyangwa na skayitu bane mpamvu yabanishuti kuva cyabatarashwa kuko papa cyangwa nje nako na skayitu ndabyibuka nawe wananyambikaga kuri touch yazakunyambika nyikora muri touch yego baraba bene n'abantu bahoze kuva kera bacuza imyenda nyine ni ibintu bahozemo kuva na kera kuva no papa cyangwa kuba yagira iryo duka ntaga ni gitangaza pe hako baraba bire nyine nta kintu babatungana habe ba bene babi bameze ukundi uyu munsi waje muri sinema ndetse ngo n'umwuga ugaye wumva ko ugomba gukora mu buryo nabwita ngo buri professional cyane uyu munsi sinema kuba icyo cyo kintu wahisemo kuza gukora nubwo nabyo numvishe ngo harimo ibibazo ahuriyemo nabyo sinema rero sinema ikintu uko biri ni ibintu ushobora gukora bikigisha abanyarwanda pa raporo y'ibindi bintu buriya nuko abantu badaha agaciro filimi burya iyo wicoka yandika neza ugendeye kuri script runaka cyangwa se content runaka bitewe na n'icyo ushaka kugufokasingaho filimi ni ahantu ushobora gutangira ubutumwa buri wese bikaba bwamugeraho so n'icyo naravuze why not nakora filimi cyane niko nizo nanditse zose nagiye mbona abanyagenzi nzigurisha nagiye mbona bitanga umusaruro nkabona ni nziza zera ziragira ariko nanone hakabaho n'abari harajemo icyo cy'ubusikama hajemo ibindi bintu umuntu arazaho gushuka ngo mpereza filimi wowe mbanze ndebe umerezeho wenda sample meza episode imwe ndebe ukuntu filimi yawe imeze ndebe niba twakumvikana harya nibyo bita synopsis harya synopsis synopsis ono wamara kuyimuhereza we ntabwo umenye uburyo we ahita akubwira ngo ndabona ngo iyi filimi ngo etse ngo nzakubwira kandi ayicaranye draft yawe akahita agira iki iki noneho burya ikintu kuri filimi ntabwo yabigoye wamaze kubona inoza episode ya mbere kudevelopa izisigaye ni ibintu byoroshye wenda ushobora kutazayikomeza nkuko nawe kuyikomeza njyewe kubera ko nyine mfite ukuntu natekereje icyo gitekerezo nkayikomeza ariko wowe ukahita uyikomeza mu bundi buryo ko n'ubundi wagendeye kuri cya gitekerezo wagendeye kuri cya gitekerezo wagendeye kuri cya gitekerezo so ibyo bintu nabyo byanambayeho byambayeho agize gutya ndakeka iyo filimi nayo imaranye ni hafi imyaka ibiri nyandika kuko nayanditse kuva kera tu noneho nandika iyo filimi bita diaspora bahitaga diaspora ndayandika kuko nanditse episode cumi n'ebyiri zanditse urumva bibanza no kugorana urabizi filimi ni ikintu gisaba bije ndareba ndavuga si filimi ni gute nazayikora iyo filime nza kuvuga ati ako se why not nakorana na Judith ko njya mbona wenda akora amafilime tukaba twakorana wenda nkaba nayimugurisha cyangwa se tukaba twanayikorana proje ikajya hanze harimo uyu mwaka ni umwaka ushize 2023 yego 2023 nibwo twabipanze tumaze kuyipanga arambwira ati nta kibazo twabikorana ati ntacyo bitwaye rwose arambwira ati wowe meza script mbanze ndebe nyimuhereje kumbe nawe ahita yohereza uwo bita ni samusure amaze kukohereza samusure sinzi uburyo bwabo babikozemo filime ngiye gukora mbona ni makaca ejo bundi wayigize watanze trailer yaravuga ko agiye kuyisohora banguye mu kano bro ndavuga ati what filime ko ari iyanjye mba nandikiye Judith
ndamubaza se byagenze iki nako ati ngo rega ngo ngo amazina ngo arasango kwa ngo yakwitwa diaspora ngo ngiye message message urazifite message usuzifite no na voice note zenda zifite ngo message ngo zira ngo nuza ngo amazina ngo arasa ngo bwo rero ngo kuba ngo yagira ngo film kitwi ya ngo kaba yakwitwa niyo se nubundi se wayikira niba na kibazo ndakaze ndarenze nyibakinire urumva yego ngo birasa ngo kuba ngo film ngo zakwitora ngo ni ibintu bisanzwe ngo kese ngo film ngo zenze ngo 10 ngo zitwa diaspora abwiye ati njewe ndi umuntu wandika film mbizoberemo ndabizi film yego ziritiranwa ndabyemera ariko njye nshobora kureba trailer ya film nkahita menya ko story yanjye ariyo wakoze njye narandijije yo kutamenya story yanjye ngoho yango ngibyo ngo nubujije yananye sinjije bya Daniel nambabaza anabisubiramo ndabwira ati koko ndinjije ngo yingurinjije kambikubwira ndabwira ati nta kuntu wabura kunyitirije uko naguhaye project utayishyura ubujije nakoze bwambe nuko naguhaye project atuzanywe ya Judith kwanze ko twavuganye na byinshi pe unayimuhereza nuza nabyo birimo unamuhereza ni kareka azanye kwereke ko mbifite byinjira reba wenda message za mbere namwandikiye ndarango rahe tubibona ngo wata wanangiye izina nyine gusa nubundi nzayikora kandi izarusha iyo ubundi ikosa rya mbere nakoze nuko kwizera gusa nubundi impano yangiye yo kwandika ni yagiye aha bino mwabiganiriye ryari nejo dore iyo ngitwa biganiriye oya musibejo musibejo ngo ego kugutese ko mbibonye gutyo ngo mu postingire muri hehe nabyo imana ikubabarire witondere ibyo uvuga nsome nino ndende mwandikiye niyo ndende ndabizi byose ni wowe wabigizemo uruhare gusa icyo nzi nuko story yanjye naho ihuriye n'ibintu bye kandi vuba ndayikora kandi izakundwa kurushiriya gusa ndabizi ko byose ko byose kuko na abanyamakuru bose bari bazi iyo project ibyo barabizi ndetse na makaca ibyo bintu arabizi gusa byose Baruki na Kadafi bari babimbwiye njya kukwizera nanga kubumva none byose reba ahita gusubiza avuga ngo Imana ishimwe ahubwo kuko na mikoranire nagiranye nawe biragaragara ko ufite ibibazo bikomeye umusubiza umubwira ati niba ubihakana uzafate script naguhaye urebe na filime ya makaca urebe na urebe ko hatari byinshi yagiye yibamo gusandaje ducane umuriro bona ahita yandika ngo script wamaye naniyo nigeze ndeba sinzi nibirimo navuye mu bya filime nkuko nabikubwiye cano yanjye imaze umwaka nacyo nshiraho ubwo nabakwandikira kubwira ngo erega gukorana nawe nabwo nari nabyifuje kuko mfite nagufataga ariko sinari ngiye gukorana nawe kuko nabuze abandi dukorana abanzi barabizi njya kuvuga ikintu ubwo cyandenze gusa nubundi icyatumye mwoherereza iriya project ubundi ni hambo pe kuko twakoranye igihe kinini ubwo ngiye gukora mbona hano wabonye ibintu byinshi kwa isa bisiba ubundi dore ahangaye isa zose wabona zeze aho yanyigiye igikido izo zose zavuze note yahise agenda zisiba izindi zose kikwereka kukono yagize kuko yarazi bizi ko neza ama voice note ye nzashyira hanze urumva none ukibaza niba umuntu mu gihe ushaka gutera imbere umuntu akaza kurwanya gutya yego bro watera imbere gute yabikoye byo rero n'ejo kigiye kwica abantu abantu bavuga ukuri ngo bakanaka baririza nkajya kumva nkumva nkayaga kavuga ibintu ngo yego ngo aririza ngo yagwishyizemo ko bamwanga atabivuga ntabwo bamuroza kenda gupfa akajya kwivuza itababwe aya mani tuyo tuvugisha ukuri ntabwo bamuroze akenda gupfa akajya itababwe akamara y'igihe yivuza amafaranga yose akenda kumushiraho yagwa ari umuntu atafashe muri aba bahanzi bose
hari ari umuntu ukora ibikorwa byiza nk'ibyo ko yirwa afasha abantu abo bose birwa bitaka imiga akora n'umwe barafasha ngo tubibone ahubwo ko ko bajyana gafuka kawe kumuceye amafoto akarusha ibyo batanze karitwa ngo bafite ibintu mane bro ni bakatubeshye bareke kwiyoberanya ahubwo ni mbere yuko ari abantu ni babanze bagiye n'ubumuntu kuko mane burya ari ibintu bibiri bitandukanye umuntu n'ubumuntu ni ibintu bibiri bitandukanye ushobora kuba umuntu ariko udafite ubumuntu bano babiri muri show business babanze agira ubumuntu bareke kuba abantu gusa ku kigaragara cyo nabane ko badafite ubumuntu tu ako umuntu nawe burya bagukomye mu nkokora rero eh mane iyo ufata ikintu ayo kuziko kizagukiza uvuga ati niba iki kintu cyo kizanzamura ukabona umuntu arimo kuza agikiniramo bro ni nk'umuntu ngaye baze umuntu afashe nka cano yawe iguhemba uzi ko ari igutunza ari kwishyurira kugira iki akayifata akayitwara gusa umuntu aba ukeka ko batakwisha ahubwo bitaneye se no kugutera icyuma nta bitaniye rero n'ababire nibabanze bagiye urukundo sibyo nabanze bagiye urukundo ikibazo njya bumva ko n'ababikoramo ahubwo ngo ari bo babicyane none bano bitwa ko ngo babirambyemo ngo nibo babicyane erekeka nkubwire bano bantu ikintu barimo bapfa bose naje gusanga ni ikintu kimwe yego bano bantu bapfa yuko ntago bahuje aba bose sibyo ntago bahuje aba bose yego hano ubundi muri iki gihugu dusigaye dufite noneho udutsiko tubiri dutandukanye hari agatsiko ko kwa Coach Gayera ko gatsiko kabarizwamo abo ba Filipita ba Irene abo ba wajya wa munyamakuru ndi kakana bazanye birirwa bakoresha ibyo bashaka nakahe kababu birirwa bakoresha ibyo bashaka niko karimo abo bafata ku mavuta bose bari kwa Coach Gayera none abatemera Bruce Modi bose nabo barahindutse bajya kwa The Ben niyo mpamvu muri iyi saga yagize izindi mbaraga kandi zitari na ngombwa none bigeze n'abavuga ngo element ngo yatse miliyoni 20 ngo kujya kure korabo bro siyo korabo bimeze mu mwana tubaye dutekereza dukoresha sizi musanze tureke gutekereza nk'abantu binjije noza element The Ben umuntu kujya kwaka element ikora baka miliyoni 20 ahubwo element yagira Imana aramutse abonye nuza aje kugira aje ngo bakorane aje bakorane yewe icyo gihe yaracelebra ahubwo ndi nkawe narara mu rusengero cyangwa ajya akanyarira akajya guhimba zana akavuga ati Imana akoze igitangaza The Ben na element miliyoni 20 ziki mana njye ndabyibuka ko buriya njyewe ari nk'igihe njya ndeba n'urugendo rw'umupeta warimo kurwanira njye ndabyibuka icyo gihe country record yakoragamo bitaga Izo yego urumva icyo gihe Izo habagamo nyakwigendera kinyoni akaba ari we wari umeze nka manager wa studio niwe wari ushinzwe byose ubundi noneho Izo nabwa businzi nibiki atanya kuzaza afata iki ama projet y'abahanzi akayica andakayatinza andakayagira iki nyine umona ko imikorere muri county itangiye gupfa yego kinyoni yegera umuntu bita prince bamwita prince wa mujama ni manager w'akabari bita Havana kimisagara aramwegera aramubwira ngo bro kuko umujama nawe yari afite umwana waririmbaga bita Kefab wigaga muri Riviera ikabuga aje aramubwira ngo bro nta mwana uzi production wandusha icyo gihe nuza Prince ashaka kumuha umwana bita Ivan wo muri Uganda ariyo wakoze iyi ndirimbo ya Paraso bita Ntuza Mparavu bita Ivan agiye kumuzana icyo gihe bikubita nuko basanga ko Ivan niwe aracyarimo kwiga isaramwimana avuga ati ntabwo umwana wanjye mwamusesha amashuri ngo mujyanye muri ibyo bintu by'imiziki toya kandi se n'umusirikare ukomeye muri Uganda niba bafite amafaranga ntabwo ari umwana usabiriza avuga toya Kefab uwo mwana waririmbaga nibwo yabwiye Prince amubwira ati ariko njyewe mfite umupeti inshuti yanjye kandi azi production nibwo babonye element
element bajyana na kinyoni bajyana kuri country icyo giye basangana nuza na Aizo yajyanye urufunguzo rwa studio abaze no kurwimana avuga ati ngiye machine harimo projet zanje ni gute munya kuri urufunguzo ngo mujye muri studio murashaka kujya muki murashaka kujya mu projet yanjye ndamutse tsanze projet yabandi yabuze urumva tangiye wabufite amakosa ariko bize niko babigenzaga abantu zaba bose niko babigenzaga bose urumva yego biza ku ikibazo ari bw'icyo gihe element yagize gutya nuza no pujubwe yihamagarira nuza kinyoni aramubwira ngo uwo muntu ni umukozi yesa yamagakira amubwira ngo uwo muntu ni umukozi bwira nuza Aizo azana urufunguzo na gyo studio yari Aizo ara nanubwe naruzanye yayitegeye moto bro bararuzana element aragenda ajya kuri nuza acyumva touch bari kinyoni yarafite mani yarafite ukuntu afite mind we iri open nyine imeze ukuntu we wakoraga kano gato gusa gahita kubona mikino kintu mwana yabaye gikora kuri piano kibanza gicuranga avuga ati sha all producer tuwe gisigaye nuko kurema kuko nabyo wakwicyo giye element yese ajya kubona na kinyoni mu nzu barabanaga ikiyo narinza napfa bakibana mu nzu imwe element yakomeza kurinda bamukuza gutyo buriya reka mubwize ukuri iyo kinyoni adapfa na element ari kuva muri country kuko kinyoni na element bamaze gutyo ko ndanabyibuka icyo gihe uwo munsi ndumva buryo joro kuko nge nabimenye bukeye bwa uko yapfuye kinyoni iryo joye yaje kutureba hehe hano mu mujyi reba no iruhande rw'agakinjiro hari akabari kamo hejuru no gukiyata muri nectar kinyoni iryo joye yaje kutureba aje kuri uwo bita prince nubwo turimo gusangirira kinyoni cyo gyaraza turasangira avuga ati mana ati ngiye mungungiye gukora ati no industry ngiye gukora ati nibindi cyo gihe haza abakobwa babiri niwe bamutwaye ntanaza amazina yawe batwaye kinyoni niwe bahise bajya gusangira bajya kabari kari munsi yawe abo bita ku muhinde Salt and pepper. Ako byantunguye kumva mu gitondo ngo kinyoni yapfuye kuko gute utakora na kandi mugenzi wagakora none mwese mugahuza imbaraga z'amagazani zikagiye kiri icyo kizima kizigeraho aho akavuga ati kugira ngo ngire amahwemo niko kanaka yabanza akavamo avemo agihese navamuse none ukica umuntu ukamushyiraho uzamusanga shablo dukwiye guhumuka bari sari ndumva ibabaje bya danje dukwiye guhumuka ibaze iryo joro ngiye twaraye dusangiye akazi ubu nabona rwose nishimye bya danje avuga ati bro icyo gihe nari ndi umu DJ muri Nectar ndi ku DJ arambwira ati bro wambabariye ko ukama mashini tima mashini mbe ni DJ rawo ndambwira ati ntarebe bro bawicurangira ntarebe abacuranga akambwira ati man tino n'abajya bavuga ngo nakoze zakora ngo nake ngiye kubakorera hit tumuri iyi minsi ngiye kwandika ubundi muzabibona bari imana yo kwandika cyane cyane element ayikuye kuri kinyoni kinyoni yari mu bikwandika nta muhanzi muri iki gihugu atandikiye indirimbo aba bose bigira ba star nta n'umwe atafashije ariko byanjye aribo bamurangije gusa urumva urukundo ruri hehe yago rero yabivuga ngo yagaririze arabazi bro arabazi bano babira arabazi azi uburyo bagusekera batagukunze bagusekera batagukunze niba n'abantu nyese ari nyine n'abantu nyine niba abantu bo ikibi bamaze kukibiba mu mutima wabo wo bumva ko nyine intego yabo ni ugukora ibibi gusa tugana ku musozi wacu urabona ugiye gukora iki ubu iriya filime se urakomeza nawe uzakuriya witwa kuriya bigiye kugenda bite mbere na mbere rero hari ikintu kimwe kibaho nko ku bintu byo kwandika kwandika ntabwo umuntu kugutwara proje imwe ntabwo aba gutwaye ibitekerezo yego filime nshobora no kuyireka iriya aho nkandika nk'izindi 10 kandi zirenze kurusha iriya yego kandi amplise nanakubwiza ukuri iriya filime nta nubwo izakundwa ntayo kuyiroze hakiri kare nyine reka maze nkubwire impamvu njyewe ntago ndagura nubwo muciriyeho iteka ariko reka nkubwire impamvu nyinshi itazakundwa
ira film first of all ntago nubwo azuko nayitangiye ko nazi ko nzayirangiza nta nubwo azi development yayo imwagati uko nayo kuyikora cyo ni cyambire yego stories ajya amagati mu change tangiye kubivanga kandi ngo namakacha nayo ari umuhanga ako muhanga he kuko ko tabaye muhanga mu muziki umuntu avuye mu muziki aje gusasegura none ageze no mu filimi ubwo urumva umuntu ari umuhanga byahehe bajya reka kutubeshya wagenda ni impano nyi makacha umuswa wabwo wa mbere ubaho azi kwandika se yaba azi kwandika yari kwandika just family kaguma mu muziki cyane akawuguma ko atawugumye muse akako bagiye batubabarira ahubwo birwa baza gusasegura ibyo bataza none se ubundi ko yabwizaga bagenzi be kujya mu bapfumu muri gumaguma kuki we atagize kuko atavuze ati reka dukoresha impano yacu imana yaduhaye none tubakomesha kuki atabikoze bajya bera kutubeshya bro utagiheza noneho yajya kutuya yo mane kutyo tuvugisha kwireka bano babire kwirwa tubabeshya ngo tukarenza ni mbanze ibyo bituma wenda bihita bitangaza nta bitangaza birimo ahubwo ni amaflop ya mbere yabayeho abiye basa ni amaflop urumva gura mama makacha none iki nangiye kukubwira cyatumira film idakorwa cyane iyo ukora film burya hari ibintu by'icurebaho niyo ujya gutanga role banzure b'umukinnyi ubanze ngo usiye umukinnyi ya fitting wowe urifata nka makacha ugize main actor muri film ese ari yo shoba kuyo iyo role niwe wagakwiye kuyijoba koko ariko tuye tureba mate iyo none ushaka amafaranga mu kintu ntuze uvuge ngo mbanze ngaragara ahubwo uza reka wenda abandi bagaragara ku winjiza ikofi ahubwo ushatse kugaragara kurusha uko wagira ufasha fisha wishyize imbere nkanuza kandi aho abantu barenze batanu bakurusha amazina muri sinema ariko wowe wigize main actor werekanye ko ari wowe ariko bishyuwe nyine se bajya imbere kandi bari abakinnyi bawe wamwishyura icyo kintu wamwishyuye nyine ndetse kandi mubaze niyo mpamvu oke reka tumbaze mubaze ntituzi korabo ya Bruce Modinasani ku ngora kuki sana yemeye akabimba amagambo abiri akareka Bruce Modinasani mbese kandi yamwishyuye ni ukuvuga ngo nyine mpari njye nakwishyuye kora akazi nakwishyuriye bro biza kwirirwa umbeshya urumva ariko ntabwo nzafata ngo makaca ngo nuko ngo firima niyo njye ngo ngore ngo washema amafaranga ngo ngiye kwijya main actor kuko se nayihereje abo nishyuye b'abapagasi njye nubwo nakinamo undi mufigira ucamo ariko ikofi ikazinjira nyine nkavuga ati icyo naruhiraga cyarabonetse abagomba kwiyandikira ariko nk'umu diaspora wabaye aho bavuga ngo ashaka yahita initi ni ka gatwiko kaba kaba katinjiza nakomeze batwike Reka nkushimire wakoze cyane wakoze cyane muhire nize neza ko buriya nuzatangira n'indi proje nshyashya uzayitumenyesha nawe tukagira icyo tukora cyane muri iyi minsi ibyo ni imirabyo byo nize neza ko abantu bari barakubuze bajya kujya kukubona cyane ndagushimiye kandi wakoze cyane okay murakoze cyane namwe